Mbyutse nicaye nkaho ntari butegurire umugabo wanjye ra, ntabwo nzi ko arajya ku kazi. Yewe! Gufata. Karame. Waramutse ukora iki buriya kuva mbwiza ukuri? Iri joro ryagenze nabi, niyo mpamvu mbyutse nkonje. Impamvu mbyutse Kuko ukonje? Nta kuraje mfite, niba ari imyaka yanjye, sinzi impamvu. Urihangane urebe icyo ufata muri resitora rwose. Uyu munsi ntabwo nanabonye uko nzinduka mu mutekere. Urakonje kubera? None se kubera imyaka yanjye. Yakugunze. Ko rero nawe ujya wambara neza. Oya, kwambara neza se ubundi ko nta muntu wanda aho se? Wenda ngewe ko nshaje, nawe koko ukiri muto. Aho mbabura mbwiza ukuri, madamu, ubona buriya ari agakobwa kapfa kunyemerera? Kureba utangiye kumbwira iby'abakobwa si ubwo ni Ahubwo buriya reba, ubu ngiye ku kazi, urumva dore ngiye nta n'icyayi nyoye, ariko madara reka mubwize ukuri. Nyine hejuru bwaba ujya ku kazi. Nzagira wowe nugera ukuntu. Hahandi kuri kantine y'iwanyu urareba icyo ufata rwose pe. Nyihangane, uyu munsi ntabwo Ariko ntabwo nabonye ukuntu mutegurira. Mba nkeneye no kurya ibyo umugore Uyu munsi yateguye. gusa, si uyu munsi gusa. Ubu reba aho amasaha ageze mu gitondo. Ni uyu munsi gusa, kandi urabizi ni wowe watumye. Imyaka yanjye urabizi irakuze. Reka madara, reka madara. Nawe uba watumye nanirwa singira icyo nkora. Urabizi Rero nakurongoye ihangane. ukuze kubw'amafaranga ufite, nuko ijana ako se basi nimba undusha amafaranga, nanjye nkaba ndi kuyashaka, basi None se wambabariye. Ubwo mbese Ukagira ushatse ubwoba. kunyurira ko ndi Buriya umukecuru? Ntabwo ari kugucira. Uri kunyurira? Ako se ntabwo. Aka kanyura amararutswe, nkubyariye abana beza Urimo babiri. kugukandagira. None utangiye kumararuka? Ako se ngo hararuka gute? Wambyariye abana beza cyane, yego. Ngaho Nyine. nkwerekeze ujye ku kazi. Tujya Genda nkwerekeze ujye ku kazi. Iri jambo mbwira rirankomeye. Tujya tuvuga intuza tuzivuge no mu mazina yazo, ariko ngo uvuze ko nyir'urugo yapfuye, ntabwo ari wowe. Ushatse kumbwira ko ndi umurambo? None ubu ubanaga n'umurambo mu Oya, ese kurakara, reka kurakara madara. Oya riya, oya, ariko se urarinda, ariko se umva nyine ugire ngo nzanye umugore mukuru ukuze, none reba ari kurira nk'akana k'agahita. Ntabwo nzi ko n'abagore bakuze barira. Ariko ubundi icyo no gushaka ngo ni amafaranga, amafaranga narayabonye. Nyuma yo kuyabona rero ugomba gushakamo akanya gatoya yewe nanjye ibintu byo kwihirika ku gikecuru hafaraka, sinjya kwihirika ku gikecuru. Nzi ko nawe mpanuka undi imitungo yanjye gusa, nta n'umugabo umurimo anyurire, kuko ngo ndashaje, amaze kumbyaza abana. None kumana kuko mana kwese, ubu ni iki nagucumuyeho? Ubu bagiye kunta yigendera ajye mu tukobwa tukiri dutoya, mana. Bakajya kuryama n'umutwe urandiye pe. Umva hano mubaze. Amakuru yawe, wari umeze neza? None se sigaye utuye muri bice bya hano hafi mo hano hirya? Okay, none se ndakubonye nyine, numva nyine nifuje kukuvugisha, nabati wenda kuba twamenyana, sinzi nimba nta kibazo cyaba kirimo. Kumenyana mu buhe buryo rero? Kumenyana mu buhe buryo? Ego nyine buriya urebye tutiriwe turajya kure, hari igihe umuntu aba afite umuntu nyine no kuba afite utuntu tw'utubazo, cyangwa se nko kuba amenyana n'umuntu gusa. Nk'ubu ngubu nk'uko duhuriye mu nzara, uretse ko turi buhure. Ese wowe utuye? Ni nyine nanjye ntuye ruguru, ruguru, ruguru kwa hafi ya kwa ase. Buriya abantu b'inaha urabazira? Ntabwo mbazi. Kanuza. Kuba ntabwo nahamenya. Uyimukiye vuba urenge bubwira rero, ubwo nimba uri n'umumwimukira ntabwo wapfa kumumenya. Ahubwo nyine ngenda ngenda kubonye numva umutima wanjye urafungutse, numva kumenyana Ese nawe. waba ufunze? Hmm? Undi wari ufunze? Hari ukuntu burya ubana n'umuntu akawufunga neza, agakubitamo n'ibishumari, agashumangira. Ubwo rero ndakubonye, numva ya misumari yose itangiye kurandukamo. Telefone yanjye yazimye. Ku kazi aho nkoreraga, charger yanjye barayinyibye. Ukora gute? Ntabwo buriya. Iratse ra, nari ndi gukanda ahatariho. Ukora gute? Nkora muri Minisiteri ishinzwe Uburezi n'Umuco na Siporo. Urumva ubu ngubu. Umusaza nkawe, umusaza nkawe. Ntabwo nshaje, usibye ko iminsi igira nabi, mukobwa. Ni ko yambarishijwe nk'umusaza. Nyine iyi myenda niyo ku kazi baduhaye tuba tugomba kwambara. Ni urabona ni kositimu nziza, ndumva reba n'urukweto ruracyari ruzima, usibye ko hano rwacitse nasitaye. Umva nyine, ngaho impa nimero yawe, ndi buze kuguhamagara basi tujye tuvugana cyane tuganire. Tuganire? Mm. Wanditseho ngo iki? Wayandikaho n'izina, andikaho n'akazina. Witwa nde? Andikaho akazina, nimero yawe. Handitseho Liliane. Ubwo ngubwo nzabona umpamagaye. Sawa, nakoze ubwo, ariko nzaba ndakuvugisha. Mbese wowe bakwita? Nanjye banyita Binego. Impa nimero yawe. Banyitaga Binego. Aho ndakwitaho nimero ntazi, utazampamagara ntakukwitaho. Iryo kosa si ujya urikora, aya mukobwa mwiza nka ntabwo yabikora. Oya, ryo hari abantu baguhamagara bashaka kugutesha umutwe. Oya, dore nimero ndangije kuyishyiramo nda. Ababyeyi rwose. ba kera bitaga amazina utamenya. Ariko ndamutse nyemereye wanyita nk'utundi kari kazina waba ukubona kaba kambereye na chéri cyangwa se Ninde? umukunzi nyine. Mukunzi? Njyewe si umva kwita umukunzi. Mbese ntabwo uzi umuntu witwa Ntamukunzi? Kera twari dufite umuhanzi bitaga Ntamukunzi, yaririmbaga za ndirimbo za kera. Ubwo izina Ubwo rero ryawe nanjye burambaye umukunzi, uwumva yoyo. Mbese nyine kumva ko iryo zina ari iry'uwo muhanzi, Uwo kuko wari umuhanzi wanyu. Uwo yitwaga Ntamukunzi, Ntamukunzi. None njye nakwitwa Mukunzi. Ukahita wabona ko mukunzi. Nkuko sinzi ko mukunzi ari izina bita Aya, n'abakundana. Ibyo ngibyo ntabwo bakibirebaho. Niyo tutaba dukundana warinyita. Gusa nyine nari ndimo ndataha, ariko kuva mbonye nimero yawe zaza ndakuvugisha singo ubwo ndi buze kuguhamagara. Umamagare usanga ntari nasinzira, ndakitaba. Ningo sha, unyitabe sha, ndaguhamagara utarasinzira singo. Ndakubonye sha, kiriya gicecuru ntabwo nzongera kucyiteza. Uru rukecuru rurambona rukarira. Rebe Rebeka, cyasohoka mu iyo nzu uje ngo story zikurikiye uraho, ntabwo uzi story nk'iyo nazi. Sego mbona wahiye. Testo story uva kezi cyane Zimbarire Mbona abana bavuze uzi story. Mbarira, ndakumenyeye umunwa wawe. Ubarore ngiye kubarirwa muri bamwe mu bakobwa ba miliyoneri. Kagira inkuru. Zimfasha wowe. Duhite duhindura geto. Amakaro. Apana ibyo. Irimo amakaro, douche na toilette ndamigezi zimwe zo mu bakire ziba zimanura amazi yashyushye. Ndabona wahiye. Mbaza ngo mpuye nande? Mpuye n'umwe umusaza bafite amafaranga, ngo gikora ngo muri minisiteri ngo ishinzwe ngo n'ibiki. Ese ko nuko utazi no kuvuga bazamenya kugendera fiyeri? Ndagerageza fiyeri kubera ko tugomba kumenyana neza, atangiye kumpereza amafaranga n'andi ngo yitwa ngo Binego. Binego yambaye ngo tuye muri ruguru, sinzi ko turi bashyashya inoze, ntabwo usobanura nyine nambaza gusa aramubonye yari ahetse bage zimwe. Wahiye mukobwa. Kandi nawe ntabwo nzaguhaho, ntabwo nzagura byeri. Cyakoze inzu uzakodesha nzayira. Yanimira aka gakobwa kamuye yaryo ngo yitwa Ndera. Ariko n'amaki. Kwa. Ehe, urazifashe kagira inkuru. Halo, umukobwa gatari kuvuga. Halo. Ah, mwiriwe, nako mwaramutse. Ah, nakuri yo kwirirwa no kuramuka. Oui. Mumeze mute? Ndakumva se. Amakuru y'iminsi? Meza. Ko tuburanye ihora. Shamba burumgizo. Kugusura sino ubu ngubu tuvugana ndi mu ndi hafi ni muri ya nzira twigeze guhuriramo, ndimo ndamanuka. Uraje nyine. Cyangwa se ukanihera ijisho ndebe ko unzana abaca mu gafeto. Kandi ubwo ari wowe agiye kuza uba uri kwasa mu gutwa, uri Uyoboye uri ijwi, uyoboye ijwi ry'inkora. Aba hano mwiriwe, mukomere cyane, amahoro mukoma nambara biri nambara meze ute? Meze neza, meze ute? Meze cyane, size ndahageze. None se ibi ngibi muravuga? Ibikweto, ibikoti. None se ubwo atangiye kuvuga ngo iki? Cyane, nawe ntabwo wabibona. Ishyamba. Aya magabo yari. Cyane, ntabwo wakumva ukuntu ndi gukumbuye. Mbyukana ejo muri kubona kuri telefone. Cyangwa se kuri keza. Ese bikunze ati. Gishyize ntabirenze, nta byadanje ko twamenyereye. Umukobwa mwiza nkawe yampa akanya tukaba no kuba twicaranye gutya byo byonyine. Niyo nahita nitahira. Mbese kwicarana nta birenze. Reka nawe. Reka nawe. Oya, none se tugenda icara, ariko mbese wa tugere tukana manje twaraganiriye kuyaraje. Mwana, ubyumva umutima wanjye utuje aho we. Nimba ugeze hano rero ngo uhite ugenda. Nari mfite ikibazo cy'amafaranga. Cy'amafaranga? Angahe? Kugira mbwira aho niba ugira ikibazo ntuninye. Ntuninye rwose, amafaranga aza, amafaranga ikitavuze kuri njye n'amafaranga mbwira. Cyangwa mbwira mbwira cyangwa mbwira. Ufite amenyo angahe mu kanwa? Nawe rero waretse. Oya, reka. None se ngo basi ugenda mbwira, ntabwo ndongera ngo basi mbwira. Nyine ukumva kubona ibisuko byanjye byashaje, kandi nyine no gushyishaho ibindi warangiza zanjye. Utu dutsatsi udushirira ahangahe? Udushirira ahangahe? Ni 10,000. 10,000, 2, 3, 4, 5, 10. Utwo ni udufaranga. Inzara zanjye zo ku maguru n'izo ku maboko nta nubwo mperuka no kuzikoresha. Ahubwo bitatu tayo ubu ngubu uri uwanjye nako habihora binyamureba. Ese niyoba yaba nawe ukwemereye uba uje hano ngaha? Uri uwanjye, urumva? Mu mishinga ubu ngubu mfite nawe ngushizemo. Mbwira, biratwara ngaho? 100,000, kuko tuzishyura n'inzu, iyi nzu tubamo kuko turayikodesha, kandi urumva dukeneye no kurya. Dukeneye no kurya. Nta n'ibyo kurya. Oya, ntukajye uheranwa n'inuza, ariko rero uranyihanganira buryo tuvuganye ndi mu nzira, nari mvuye nyine mu kazi, urumva? Ariko nari mfite dukeya twitikiye, urumva? Hari inama nugusigiye, ejo uzabona akanya ryari tuzajyane ku cyumba ntibikurize, kuko urumva muri iki gihe nta muntu ukigendana amafaranga, usibye utungutu wenda kuvuga ngo natega akamoto cyangwa se nagera mu nzira nkagura amazi. Yesu yaravuze ngo twishyure inzu ngo ubona nimugoroba, buriya nta nubwo ugiye yaruka no kuri telefone. Telefone yanjye aho ndebera sha, telefone yanjye iranzimanye, buriya tukimara kuvugana isizima. Ariko ntugire ikibazo, ndaguhamagara. Oya, kwanza turajyana. Wifashishije gute aya ngaya waba uyifashishije? Kugira ubone ko njyewe nta kibazo mfitanye nawe, sibyo? Ariko ikibazo cy'amafaranga yo, ubonye landlord, ariko nanjye mfite amazu. Urakomeza guhuna muri aka gahunda mu biki? Nzagushyira mu yanjye gahunda, umuntu uzongera gukurukana inyuma ngo ari kukwishyura amafaranga cyane rwose. Ni ukuri kw'Imana, none nkubeshye? Ahubwo rero reka mbe ngiye, nzagaruka kukureba. Urumva nyine gutaha, ntabwo uzanyicaza hanze, tuzajya twicara mu nzu. Yawe ubutaha nzakwicaza mu nzu, ntabwo nzajya kukwicaza. Icyo merekeza rero n'ubundi. Mbese wowe n'abijyanye hehe? Shitse hehe? Hano umuntu yiyicariramo, ndi kubona uri kuyibwebekana mbona cyane nk'ubu. Ntabwo uricara. Aya, mbabarire cyane, cyakoze nakubonye mabuja. Wabonye se? Wambonye iki? Bagiye kumpa inzu. Mbega igisaza, yikweto amana ari kugaragara, igikoti kiri kunukamo imyotsi, hari n'inda zari ziri gutaruka. Sha, nawe ntawe wavuga, waza nkakubwira ukuntu yambwiye, ukuntu agiye kudushakira inzu tukava mu bukode. Kabwizwa rero. Ngo wananyumva. Ariko sindi bwicare. Uzi ubundi se uzi yampaye amafaranga angahe? Kuzi gusa hano, kuzi no kuvuga gusa utazi n'ikintu. Nakubeshye, umva, ubwo ari wowe uri igicucu, wamusabye kuretusha gusa. Nawe gukoresha inzara kandi Nibagiwe ko n'inzu tutari twayishyura, cyangwa ko nta n'ibyo dufite. Wakwicara hano nkamaze nagutera isoni ukabona kuvuga. Nakubwira ngo mbwira amagaze, ibindi ntabwo bindeba. Yambwiye ko agiye kudushakira inzu, ukumva, kubera ko afite amazu, ngo afite amazu menshi mu mujyi. Ubwo ni bya bibuti byo mu cyaro biba biri mu Wanyumvishe basi, yansigiye n'amafaranga, harimo ayo turi bwishyure inzu, n'ayo turi bujya guhahisha, nayo ndayetushisha, nayo ndakoresha inzara zanjye. Ubwo yewe waherera urakunsuzugurira umusaza, yampaye amafaranga rero, amafaranga angahe? Yaguhaye angahe rero? Ubundi yatigiye ngo amafaranga, ngo yampaye amafaranga ngo y'agatike, ngo yayahane. Noneho muherekeje, twajyanye ajya kubikora. Yakoze ku cyuma. Si dore ari kumbwira ngo by'abasaza, ngo umusaza munoza yampaye 100,000. Akiye. 100. Akiye yawe. Ubundi nari namusabye Turakize. 100,000, anagejeje 50, bajya kumwe agafanta. Noneho ukuntu kirango igisaza ngo cyambaye ibyo biteko, cyambaye inkweto ziri kugaragaza amasaha. Uzakibwire. Kirandeba. Gisirimuke, uzakibwire gisirimuke. Nawe yarambwiye ngo kiri ngo n'umusore bakamba. Uriya arakubeshye, ntabwo ari umusore. Yambeshya atambeshya, ibyo ntabwo bireba. Kuba ndi kubona yo gukoresha inzara, ndi kubona nta nubwo tuzongera kwishyura amafaranga yose. Ejo bundi tuzajya kubona tubona umukecuru aduhagaze hejuru. Wabonye uriya atari umusaza? Ah, ntabwo ari umusaza. Ariko nawe. umva, yahagarara atahagarara, ibyo Gusa tuzamukorera ni binini. Umva. Apfa ari kugira uti ari kubara. Sinavuga ngo yampaye 150,000, ushaka ngo mbikwereke se pasi wenda? Ndara mu ijoro, mu ijoro undi mugabo uko bari yambwiye ko nta dukobwa dutoya ajyamo, buriya ntabwo ari nkamubona. Yewe Mana we, ibibazo byo muri iyi si. Icyo madamu ko wikunda byakugendekeye? Igisubizo cy'ikibazo mfite, ndakeka ari wowe wagisubiza. Ntabwo ndi Nyagasani, ntabwo nshinzwe kwikorera imitwaro yawe yose. Tukujyanira neza igikapu mu nzu, bikeye imyenda yanjye warangije kuyipakinga. Kujya wibuka ko dufitanye abana babiri b'abasore. Inyoni zirabyara. Ubwo byose bitesheje agaciro. Ngiye, ngiye mu kazi, wabona uko n'uyu munwa ukajya kuwukwiza ahantu hose ngo ndagiye nyine, ariko ngiye mu kazi. Urifuza ko mushyira hamwe ikindi gikorwa? Imyenda yanjye byose, tugiye mu kazi, ntabwo nzigiye nzagarukira, none nzahora muri iri koti gusa. Nimba ari ubwiza ukuri, mba ngomba guhindura. None ndasohotse unkurikije umuntu ako wamukorera, ni woroshe. Ubundi ko nta kibi nageze mukorera. Ese ayo magambo yose uri kumvugisha? Ubundi Ese aha ushobora kujya gukorera iki natagukorera? Ariya mugore ntabwo unyurwa, ntushima. Ubundi reka. Umugore naratetesheje, umugore ndaterura, umugore nihanganira kubana nawe imyaka ufite, nakujya wikujya kunsumba. Ibyo byose nkabyirinda, ariko gusa yego. Ngo agakono gakuze niko gakuze niko karyoshya imboga, ariko n'ubundi uzi ko nyine mutoya ufite amafaranga ngomba kubikubahiriza, ariko ntabwo waza kunya hejuru uko nsohotse ngo hey, ngo uragiye, humura ndagaruka, dore ko ngiye kugira ubwoba ngo sindi butahe. Ngomba kugira ubwoba. Aho se ubwo buba ufite n'ubwiza? Baba barinze mukuru, mbona n'abana banjye ntuse mukuru. Ubwo rero nta mpamvu yo guhangayikisha abana banjye ngo bahore bambaza ngo papa ari hehe, ngo papa ari hehe. Aho ndi ntabwo uhazi, ndi mu kazi. Mbese teka kuri ikindi, haguruka kandi. Sigaye utahasanga hasi. Ariko mbabare mbwiza ukuri, abagore mukuze murasuzugura. Reba igihe nasamiye ndi kwasama ngo ndi kwaka ibikapu, nakunyuza mu rushinge, nakunyujije mu rushinge, sibyo ko nta n'umwanya nanabona. Gira vuba vuba. Cyose ni ukujya hariya, chérie, Urakize. Sibwo ni mwiza, na n'ubu uracyashinaraye mu nzu. Shimana umutima mwiza, kuko ibintu tugiyemo nibirangira nzagaruka, cyangwa se n'ingaruka ubu niragarutse wanywa. Ntacyo nyine kiri gifata. Meza, ufite igikapu ni icyawe, amafaranga Gusa nacyo. Reka nkubwire, ndi mukuru. Ibi byose uri kunyuramo, ibi bihe byose uri kunyuramo bizakugaruka kandi ubyicuza. Uneze iminsi, ako reka nkubaze, madamu. Iyo umuntu yabyaye ntabwo akorwa n'isoni, kandi iyo umuntu yabyaye, imva. Kera nyuka ataragenda cyangwa ngo akumbagare, abanye mwaraterekera. Waba wagiye, iyo ujya ntabwo uhazi. Urambwiye ngo ni nohowe. Kubona nashize amagambo. Oya, urambwiye ngo ni nohowe. Ako madari, kamubaze, ngo ndi bobi, ngo ndi magisi, njyewe umugabo twabyaranye, ngo njyewe bobi magisi utanuka. Nuka. Yanjye sha. Nuka. Ubonye ugeze aho ugeze. Amasambu y'iwanyu ni ikintu kiyafite, hari ibyo iwanyu njanye. Ikintu ushaka ni iki gusa? Wenda reka ngushimire kampani ya Siko, n'ubundi nta niyo itumye ngera aha ngaha. Ariko cyakora njyewe narakubaza. Niba bataza kuguhegera sha. Petero we ntabwo azakubwira kugenda. Ugiye kuntega abana bawe? Umunsi bakubwiye ko umubyeyi wabyaye hari imisoro. Iyo nduru yawe niyo ituma njyewe natazongera kugaruka hano turi kujyanirana. Nakubwira. Ubu ngubu nasigaye nkwesuye, ejo nyitondera, ejo nyitondera ko gasa rero uri kubona najana nawe mu nzira, ariko reba hano, reba hano, reba ariko. Ntabyo ni. Ako se wandebye? Uzabona iminsi sha. Iyo amazi akubwiye ngo winyoga, uyasubiza ko ntangira. Mbonyemo amazi. Mufite abana. Urongera uranutse.